Aho just amahoro cy'Imana nakomeze kubana namwe inshuti bakunzi ba Eagle Stamina TV. Uyu munsi rero tukaba tugiye kubagezaho amakuru agezweho kandi akomeye hano i Kigali mu Rwanda. Kicukiro batewe ubwoba n'abajura abica abazamu babanje babatema. Yego koko birashoboka ko ari ubwa mbere ubonye video zacu, byabyiza ukanze subscribe boye kwamanuka gato ugakanda no kunzogera kugira ngo utazigera ucikwa n'amakuru tuba twaguteguriye umunsi ku wundi. Ikaze. Abaturage bo mu murenge wa Masaka mu karere ka Kicukiro baravuga ko batewe impungenge n'abajura bakomeje kwica abazamu barinda zimwe mu ngo zo muri aka gace babatemaguye. Ibi aba baturage babitangaje nyuma y'uko muri aka gace hamaze kwicwa abazamu 4 batemaguwe, harimo n'uwishwe mu joro ryo ku cyumweru tariki ya 30 Ukwakira 2022 uzwi ku izina rya Ndacyayisenga. Bamwe mu baganiriye n'itangazamakuru bavuze ko abo bajura baba bitwaje intwaro gakondo zirimo imihoro, ndetse abanyerondo bo muri aka gace nta bushobozi bafite bwo guhangana nabo. Bemeza ko abanyerondo bo muri aka gace nabo batinya abo bajura kuko iyo bashatse kubafata bahita babirukansa bashaka kubatema bagakizwa n'amaguru. Umwe yagize ati yatabazaga ataka avuga ngo wandetse tugiye dusanga umuntu aragaramye hariya batemaguye mu mutwe cyane. Undi yagize ati njye namwumvise ataka avuga ko wandetse ariko ntabwo nakinguwe. Uwamutemaguraga yabikoraga ahagaze iruhande rw'igiti. Yakomeje avuga ko ubwo yabonaga abo bajura bari gutemagura uwo muzamu yahise avuza induru atabaza umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Masaka Nduwayezu Alfred. Yavuze ko hagiye gukazwa umutekano n'amahoro, anashishikariza abaturage gutanga amakuru ku gihe. Yagize ati nibyo ibyo bibazo turabifite mu duce dutandukanye mu murenge wacu, ariko icya mbere ni uko duhumuriza abaturage bakumva uko inzego z'ubuyobozi zihari, ariko hari icyo tubasaba ni ubufatanye kuko ibi bintu bibera mu midugudu yacu. Tugomba guhaguruka twese dushyize hamwe, hakajyaho umuco wo gutanga amakuru ku gihe dutabarana mu buryo bwihuse. Yakomeje avuga ko abaturage nibakora ibyo basabwa, ibindi ibisigaye byo guhashya abo bajura inzego z'umutekano zizabiha umurongo bitange umusaruro urambye. Eagle Stamina TV, hasta la vista.